ubundi bongeye kongera kujya kwataka n'ubundi higiraho b'abazungu. Bamaze kugira abazungu bo muri Wagina baba Rusiya, nabo intare za Sarangwe zibakojejemo akayiko da zirabajumye, ziramujomye rwose ngo umwe ngo ahise ahagwa muri abo bashashi bari baje wo muri Wagina. Intare za Sarangwe zirakomeza ziragenda zataka ubuzamu za Runambi, zirangije zijya kwataka hasi za Nyabura, zahise zibakubita rwose zirabashwiragiza, bazamuka bari kwerekera ahantu hejuru muri Ntovu. No muri Ntovu nabwo bahabaye bakomeje n'ubundi bajya kumenukamo inyuma bari kumanuka ahantu bita za Gasenye. Ibihe byiza kuri mwese abakurikira urubuga rwa Anda TV Rwanda aho muri mu nguni zitandukanye zigize iyi si dutuyemo. Ni amakuru mashyashya rero tubazaniye, cyane cyane twibanda cyane mu burasirazuba bwa Congo. Aha ngaho umutwe wa M23 ukomeza guhangana n'igisirikare cya FARDC kiri gufashwa cyane n'imitwe nka Wazalendo, FDLR, abacancuro b'abazungu SADC ndetse n'ingabo za SADC. Imirwano rero irakomeje cyane cyane muri teritwari ya Masisi no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Imirwano ya hato na hato muri Rucuru, rimwe na rimwe muri Nyiragongo, Rubero naho nuka intare za Sarambwe naho zikomeza kureba na ingwe n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Aya makuru rero mba ndi kumwe n'imboni ya Anda TV Rwanda ni Bwana Bemba Clever agenda duha mashyashya avugwa ku mirongo y'urugamba umunsi ku munsi, isaha ku yindi, umunota ku munota, isegonda ku isegonda, nta handi mwayasanga ni hano kuri Anda TV Rwanda. Nk'uko nabibabwiye rero n'ubundi tugarutse mu makuru agenda avugwa y'imirwano, ariko rimwe na rimwe tukanibanda ku mateka yaranze izi ntambara ndetse n'izindi nyingo zifite aho zihuriye n'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo. Twagiye rero mu makuru mashyashya avugwa hano mu burasirazuba bwa Congo muri Kivu y'Amajyaruguru mu bice bigiye bitandukanye. Imirwano ikomeza guhanganisha M23 n'igisirikare cya Congo n'ihuriro ry'ingabo rigifasha. Muri studio n'ubundi sindi njyenyine, ngira ngo nk'uko mumajije kubimenyera mba ndi kumwe n'imboni ya Anda TV Rwanda iherereye muri Kivu y'Amajyaruguru teritwari ya Masisi idukurikiranira hafi akantu ku kandi ku makuru y'imirwano akomeza kuvugwa muri ibyo bice. Amakuru yo kwirirwa Bemba. Twiriwe neza, turashima Uwiteka, nta kibazo. Bemba, n'ubundi tugarutse mu makuru yacu nk'ibisanzwe. Uri imboni ya Anda TV Rwanda iherereye aho muri teritwari ya Masisi, ubwo ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ni amakuru mashya rero n'ubundi ashingiye ku mirwano ikomeza guhanganisha M23 n'igisirikare cya Congo n'abagiteye inkunga barimo Wazalendo, FDLR, SADC, abacancuro b'abazungu. Ngira ngo ibyo byose byaramenyerewe. Yego. Ingingo tugiye kuganiraho rero, ikibazo n'ubundi cy'umutekano muri groupe ya Bashali Kahembe, imirwano ikomeza kugenda ihuzwa cyangwa se igenda kurangwa ikomeza kurangwa mwako gace hagati ya M23 n'imitwe ya Wazalendo na FDLR rimwe na rimwe na FARDC. Ubu ngubu iki kibazo kirakomeje aho muri Bashali Kahembe. Tugiye kurebera hamwe rero amakuru mashya avugwa ku iki kibazo cy'iyi mirwano yo muri Bashali Kahembe, ariko no muri Bashali Mukoto naho turarebera hamwe uko ibintu bihagaze ku bigendanye n'imirwano n'ibibazo by'umutekano mu kindi habarizwa. Ariko hari acte ebyiri tutajya tubura kukomoza kuko nazo zikomeza kuvugwamo imirwano ya hato na hato. Izo acte n'ubundi zerereye muri teritwari ya Masisi, ubwo harimo Bweramana, hakabamo na Sake. Ariko no mu mujyi wa Goma amakuru n'ubundi buri munsi ku munsi aba ahari. Niyo mpamvu rero n'ubundi tugarukana amashya no ku inshuro tuyagarukanye, ariko tukajya no kuzindi acte zirimo Rucuru, Nyiragongo, Rubero, tugaragaza uko situation ihagaze. Bemba duhita twihuta twongere duhere muri groupement, ariko reka ntizihite duhera muri Bashali Kahembe. Tumaze igihe tuhavuga amakuru atandukanye ni naho duhera cyane, nubwo naho turahagarukaho, ahubwo duhere muri Bashali Mukoto. Amakuru aravuga ko nayo ibintu bitari kugenda neza. Bemba, iki kibazo giteye gute? Bo, uko ikibazo giteye muri Bashali Mukoto n'ubundi muri ariya malokarite, twavuga muri lokarite Kahira n'ubundi hari ikibazo cy'uriya munyatura witwa Apollo Abrahamu, abizi ko ari wari ukwiye roko defense n'ubundi za nyatura abazungu ya Jean Marie, n'ubundi akomeje kugabwaho ibitero na APCLS. Noneho ibitero bari kubigaba n'ubundi, ariko abaturage baho yahungiye, kuko yahungiye hariya za Cyungo n'ubundi abaturage b'inzirakarengane akaba aribo babigenderamo n'ubundi bakaza kwibwa. Abaturage bari kwibwa, abaturage bari gupiwa,
uburyo nk'ejo baje kumuhiga n'ubundi no muri iki gitondo barongera baragaruka arabacika ariko baza gutwara amahene y'abaturage ya hariya hepfo ya za Cyungo nyine aho bita za Buhimba baza kubatwara amahene agera nko muri y'abaturage amahene agera nko 25 bari aba PSRS barayatwara apuruwe arongera arabacika n'ubundi haza kubamo n'ikindi kibazo n'ubundi kuko abo bari guturuka muri lokalite Karungu bamwe bakaza bavuga yuko iyo PSRS ishobora kuba ari uruvange rw'abari kwa Kambuzi donke kwesturwa n'ubundi wa Janvier hamwe n'abo bita abo kwa mirongo ine kwa koloneli 40 uzwi ku izina rya Bahati ni ukuvuga ngo kuba atari yifatira icyemezo ngo amenye ngo yerekeye hehe akagira abaduyi bagiye batandukanye n'ubundi biteje umutekano muke n'ikibazo mu baturage n'ubundi kuko abaturage kenshi nibo bari gukomeza kubigenderamo hariya muri lokalite Kahira lokalite Kahira ni lokalite Kahira n'ubundi ni nawe uyibereye chef de lokalite kuko yakoranaga ari sekretere wa chef de lokalite akorana n'umugore witwa Gatibito n'umwana wababandi bigira ngo nabakutimye n'ubundi bahariya n'ubundi za abibabi gicanga ariko bakomoka iyo ngiyo za Cyungo n'ubundi abo bagatibito n'abahunde ubu niwe wari ubahagarariye ameze nka sekretere wa chef de localite n'ubundi ariko niwe wasimaga n'ubundi chef basinyaga no mu mwanya wa chef de localite ibyo mu buryo bwagutse biraterekeye ikibazo bo biratera ikibazo kuko n'ubundi abo bari kuza kumuhiga bo muri APSNS ndetse nabo bandi bo muri banagana n'uwitwa 40 koloneli 40 baraza noneho mu gihe bamuvuze bagatwara iby'abaturage bakora n'umuturage bakabambura baraje batwara amahene y'abaturage urukumba ko biteze insekirite n'ubundi mu baturage kuko abaza kumuhiga baramubura bakirara mu mitungo y'abaturage ubundi se ibyo bice byo muri Bashari Mukoto M23 hari ubugenzuzi yabifitemo zimwe muri lokalite zigize iyo groupe no bo irabuze ufite na lokalite Kahira ni ukuvuga ngo agace gasigaye ni kamwe na ku gace kari umuhasi za Cyungo n'ubundi za Buhimba niko twavuga ko M23 idafite kuko nibyo gafitwe nene na Mayibayi gafitwe na Apollo niwe uhari niwe uhacumbikiwe ariko ibindi bice byose bya lokalite Kahira M23 niyo ibirimo buretse aho ngaho za Cyungo n'ubundi kuko n'ahantu navuga hasi uzabona uri kwerekera ku bintu by'imigezi uri kwerekera hasi za Butsindo noke n'ahantu navuga ko atari heza no kuba wenda hajyaho defense kereka nko ngo uburi guhunga niwe ugomba kujya kwatura ariko M23 ntabwo yabifite bigogo ngo ijye no gutura aho hasi ubwo se kumva ifite nk'ibice mu iyo groupe ya Bashari Mukoto kandi ukumva ko iyo mitwe ya Mayimayi n'ubundi ikomeza guteza n'ibibazo ubundi bikiye mu 23 yakora nk'aho uzi ibyo bice ushingiye no kudusigenzura aho ngaho wenda n'utundi twaba tugenzurwa na Bazalendo M23 birashoboka ko icyo kibazo yagikemura bo icyo kibazo tujiste ishobora kuba yagikemura ariko kugira ngo igikemure ni uko igomba gutangira muri lokalite Karungu n'ubundi marigre izo Mayimayi n'ubundi ziza gushakisha uwo Apollo kugira ngo ukurikiranye neza kugira ngo kiriya kibazo kimanze kuba cyakemuka ni uko Apollo we wenyine yafata icyemezo n'ubundi kuko arumva M23 akajya mu nsina yakumva Mayimayi agahunga yakumva Nyatura agahunga yakumva FARDC agahunga yakumva FDLR agahunga ni ukuvuga ngo we nta hantu hari n'ubundi niyo mpamvu navuga ko ateje ikibazo aharaye none si harare ejo insina yarayemo none si zarara mu ejo imyumbati yarayemo none si yaraye mu ejo ni ukuvuga ngo kugira ngo aramutse wenda afashe nk'icyemezo akagira uruhande rumwe ahereramo bishobora kuba byafashe abaturage nawe M23 kuba yagikemura ni uko yamufata yamara kumufata n'ubundi ikamujyana ikarebaho ibimushyize cyangwa
M23 n'ubundi nkuko buno iri gukora mu operasiyo hakurya y'amazi n'ubundi ni muri Kayembe ikaba yajya kuzunguruka n'ubundi muri icyo gice bita za Butsindo ikaba yazunguruka niyo ngiyo ikaza guhura wenda na bari aba M23 bari za Nyange noneho bakaza bagakuramo icyo gice n'ubundi kirimo za Mayimayi buretse ko Mayimayi n'ubundi zituruka epfo za Rukweti bakaba bakomeza kuzishorera n'ubundi ariko urumva ko ntabwo ari ibintu byoroshye nabyo ni ibintu bisaba plan bisaba n'urugendo donc ni plan ya M23 kuko kugira ngo izafate cya gice n'ubundi kiriho hakurya y'amazi noneho izajya gufata cyangwa ivuye iyo za Nyabikeri n'ubundi izajya kuzunguruka nabyo ni urundi rugendo cyangwa ngo ize kumanuka n'ubundi umwo munsi muri za Cyungu naho ni ahantu habi navuga ahantu h'imigezi ahantu h'insina gusa natuwe n'abaturage kuko Mayimayi n'ubundi yihisha muri izo nsina no mu mishaba no mu mateke kuko amateke yaho ujya usanga igitsina cy'iteke kireshya n'inzu gifite nka metero eshatu kumva yuko rero kugira ngo Apollo yigishe muri izo nsina muri ayo mateke n'ubundi bazabashe kumuvanamo ni ibintu bitoroshye nubwo ugasanga rero M23 idaprefera kuvuga ngo igiye gufata icyo gice kuko nta nicyo kimaze kereka igiye gukura amateke ariko se Bemba uko umva Apollo ahigwa na M23 agahigwa na Wazalendo agahigwa na FARDC kandi ukumva ko bose bagerageza kumuhiga ari nabyo biteza ikibazo cy'umutekano wenda mu bice ubundi Apollo afite ubushobozi ushingiye ku barwanya afite afite ubushobozi bwo kubasha kugira ibice agenzura aho ngaho ubundi se birahari ntabwo bapfa kuza kumuhigira ntabwo baza kumuhigira mu ijuru gusa navuga yuko nta n'ibice adafite agenzura buretse ako gasisiro kamwe n'ubundi n'urusisiro urwo rusisiro narwo nta rubamo noneho n'abarwanyi yari afite abenshi bamaze kumushyiraho bigira za Gicyanga babigira abaturage abandi bigira za Rubaya abandi bigira za Goma abandi doke ni uko ngo asigaranye nk'abantu bageze nko mu munani gusa abo ngabo akaba aribo babasha kumucungira umutekano yego ubwo nyine noneho Wazalendo FARDC M23 bose bamuhiga baza kumuhiga ikibazo cy'umutekano kigakomerera abaturage ye bikagira ingaruka ku baturage baturiye aho ngaho kuko nibyo navuze nk'ejo bundi abamayimayi baraje baje kumuhiga n'ubundi baragenda batwara amahene y'abaturage uri kumva ko ingaruka zabaye ku baturage ariko ngira ngo ntabwo ari we twanabonye ko bajya no kurwana na M23 n'ubundi bikarangira baniba kuko bigaragara ko baba bafite objectif yo kurwana ariko bakagira na objectif yo kwiba ubwo se ubundi urumva hari aho bitaniye n'ibyo bya Apollo nuko noneho ikibazo gihari hariya kuri Apollo navuga cyane ni uko Apollo donc kuba baza kwamuhigira buri munsi urikumva ko bibangamira abaturage cyane birabangama birabangana biteza insecurity n'ubundi mu baturage Bemba ubu twavuga ko amakuru ya Apollo ubu ngubu situasiyo yihagaze ite urabona ari mu yihe situasiyo ubu ngubu yewana Apollo rwose situasiyo ndavuga ko imeze nabi ntabwo agira aho ahagaze ntabwo agira aho yicaye ku bwanjye nuko navuga Apollo rwose yakagombye kugira ubwenge akareba aho yashaka gasubira mu Wazalendo cyangwa muri abo bandi ariko noneho agahereza abaturage n'ubundi amahoro cyangwa akinjira muri M23 n'ubundi kuko naho bamwakira ariko abaturage bagatekana ngiye ni ku nyungu z'abaturage kuko buri munsi iyo baje kumuhiga abaturage nibo babigenderamo wakunze kutubwira ko agiye muri M23 nta kibazo yagira bamwakira ubwo se ko wumva yajya muri M23 nta kibazo yagira birashoboka ko yajya muri Wazalendo ntagire ikibazo ubu ngubu ushingiye ku bibazo bafitanye n'uko bamuhiga ubu yasubira muri Wazalendo bigakunda bikamuhira bo sinzi kumuhira ni ibintu bigoranye agiye muri Wazalendo rwose afite n'imwe zo guhura n'ibibazo cyakora wangu aramutse ndagiye muri M23 niho ababonye ubuhungiro nyabwo naho agiye mu Wazalendo n'ubundi wa mugari ni hahandi abafite amahirwe menshi yo guhura n'ibibazo bitandukanye ubwo ntibakimwizera ntabwo bakimwizera rwose
ariko ubundi wenda mu masegonda make kubatarakurikiranye ibiganiro twagiye dukora kuri Apollo ubundi afikina Wazalendo afikina M23 afikina FARDC kumva bose bamuhigira uruhindu icyarimo bo ubundi abazade wenda rekana ngiye kuri Nyaturabo bamuhiga bamuryoza yuko ari abaje mu general utamwita n'ubundi yaba yaragamba yarikishije afatanyije n'umwe FDB witwa Padiri n'akaza na Muzehe Kamuzinzi nawe ninavuga yuko Kamuzinzi yari yarashingiye kwa Apollo ariko none mu bantu bishe Kamuzinzi n'ubundi hari harimo bene nyina ba Apollo harimo uwa mu FDN n'abandi bo bakoresheje kugira ngo bishe Kamuzinzi niwe bita Seigneur de Guerre noneho bamaze kumwica biba ngombwa yuko nabaje guhorera Kamuzinzi bica ise wa Apollo na nyina manza nabashiki be n'abandi bo mu miryango nabo bahita babica ino ayo makonfuri aziramo n'ubundi kuko nka mwene nyina wo Colonel Ngwiti yitwa Ndagi ahiga Apollo hari n'abandi nabo bavuga ko bagomba kuzahorera Ngwiti hari n'abandi bavuga ko bagomba kuzahorera Kamuzinzi n'ubundi Apollo bakamukura ku biryo no akazamo na APCRS ndetse na Wazalendo nabo bavuga yuko Apollo n'ubundi akorana na M23 nayo ikamuhiga nk'uko ihiga abandi Wazalendo nk'uko ihiga iyindi mitwe yose yitwaje intwaro n'ubundi yagiye ibangamira abaturage kuko nawe ari muri bamwe n'ubundi bagiye babangamira abaturage cyane ari muri Basharika Mokoto no urwo ruhurirane rwose noneho rukaza kumu bamwe bakamuhiga kwabo FDC ikamuhiga kuba afite imbunda mu buryo butemwe n'amategeko no akaba nawe atakiri muri Wazalendo n'ubundi komite n'ubose ugasanga ari uruhurirane rw'abamuhiga Bemba reka tuzaho muri Bashali Mukoto kereka niba hari andi makuru hafite tujya muri Bashali Kahembe ya muri Bashali Mukoto n'ubundi turakomeza turi kwerekera muri kira gice n'ubundi kwa arabitwa baba Kamegeri baba Colonel Kamegeri no Kamegeri n'ubundi ari kumwe n'uwitwa bavuga ari kumwe n'uwitwa Kapekepeke umwishya atamutse niho Kapiteni Dewo wa M23 ababoka mu madefense yabo barabashwiragiza ubu ngubu noneho bari bari ahantu bita za Nyabura na Runambi muri iki gitondo wabyuke imirwano n'ubundi intare za sarambwe zabarasiye aho ngaho zirabakura zibaka Runambi zibaka na Nyabura intare za sarambwe nizo zideprovinze hariya za Runambi rero na Nyabura kuva mu masaha yo mu masaha atanu ubwo twavuga kandi uduce dushyashya M23 ifashaho muri gurupe ya Bashali Mukoto yego utwo n'uduce n'ubundi dusa naho turimo hagati kuko navuga yuko hari asa naho hari hazengurutswe na M23 n'ubundi ariko M23 noneho yamaze kubakuramo n'ubundi muri utwo duce yamaze kubakuramo n'imirwano yari iteye bo n'imirwano M23 bavuye bamwe bava hejuru mu bigogwe bamanuka bari kwerekera za Busoro ibusoro rero witwa Kavumbi we basa nabo bamudemobilije n'ubundi bamugizeho n'ukwirirwa ari kwihigira n'imbwa ze yari generali ariko buno yirwana n'imbwa ariko ibaza umuntu wari generali Claude noneho buno bamubwira ati bamukuye ku myanya kuko niwe n'uzashimbuye Jean Marie akifatira nk'imbunda nka zinga akishakiya afite imbwa zigeze nko mu icumi yirirwa ari kwihigira niyo mpamvu njya nkubwira ngo bari abajenerali ntabwo njya ariya magarade njya myemera ayo byo wotoporokarame uvuye kuri generali ufashe imbwa ugiye guhiga niyo mpamvu nkubwira ngo ntabwo njya nyemera rero generali ni umuntu w'icyubahiro wari uzi yuko na generali niyo bamudemobiliza yaba ari tayadi ko hari amafaranga afata yaba uzi kumudemobiliza ni amafaranga angana usibye kuba ritayadi ababaye ritayadi nyine mu buryo bwo kumuha pansiyo bigishingiye ku mategeko ariko ubundi igihe cyose akenewe atanga umusanzu we ku mutekano w'igihugu kandi n'ubundi leta igumya imubara n'ubundi nk'umusirikare noneho uvuye ku bujenerali ugiye mu buhigi yego wakomeza kutubwira imiterere y'iyo mirwano yarangiye M23 ifashe utwo duce two muri Bashali Mukoto bacereraho yitwa za Busoro n'ubundi
bamaze kuwaca we yari yamaze kwigira mu mbwa ze mu ishyamba yagiye kwihigira intare zasara mu zirakomeza ziragenda zataka ubuzamu za runambi zirangije zijya kwataka hasi za nyabura zahise zibakubita rwose zirabashwiragiza bazamuka bari kwerekera ahantu hejuru muri ntovu no muri ntovu nabwo bahabaye bakomeje n'ubundi bajya kuminukamo inyuma bari kumanuka ahantu bita za gasenyera aho hejuru hari ahantu habaga defense ya FDL n'ubundi yitwaga nani muri kampani yitwaga Colombe yari ya Montana aho ngaho niho babashije kugera bashingaho ibirindiro n'ubundi niho woka nani niba ari kapekepeke n'ubundi yicaye ariko muri bya byicaro yari arimo n'ubundi runambi na nyabura ku ruzini aho hose bamaze kwa mukura rwose kandi bamucagize n'ubundi hari n'abarwanyi be n'ubundi banahaguye abarwanyi bagera muri 13 bahuguye n'ubundi babo ngabo baba bo kwa bakamegeri no kwa bakapekepeke no kwa babavuga hari ko duce M23 afashe muri basari mu cyoto n'utuje harimo mu runambi na nyabura ariko manza biri muri lokalite ruwama ni muri lokalite ruwama tu iba nibeshye naho ngaho wenda n'abakunzi bacu abahazi neza bazagira kuko nago ama limite y'amalokalite nago maze ngo hano na hano bigiye bigabikira ngaha n'abakunzi bacu nabo bazatubwira ati iri muri no zino lokalite ariko manza ari muri lokalite ruwama gufata utwo duce two muri Bashari Mukoto kure mu 23 bivuze iki ubwo iravahe ndikwerekeza he rero bo ni ukuvuga ngo aho ngaho n'ubundi irakomeza yerekera mu zizo nce za Kinyana nimo iri buze gukomereza n'ubundi muri ibyo bice uri kwerekera uri kujyana bita za Kinyana n'ubundi niho iri bukomereze noneho icyo biri buze kumarira y'umuventura ngo bazafashe turiya duce nuko mo hagati n'ubundi bari bameze nk'aho utwo tudifurensi twabo ibyo bikorwa byabo bari kubikorera hagati mu y'umuventura kuko hejuru za rwamwa ni y'umuventura wakwinjiraho bita mu mariba wakwinjiraho bita za Kinyamatembe za Butumbarongi hejuru za Gahira aho hose yari y'umuventura none ako gace karimo hagati karimo Nyatura n'ubundi bahita bavuga ati rero reka karaka tumane twagakuramo kuko n'ubundi bajyaga bacengera bakajya kwibingurube bakajya kwibingurube mu baturage mu bice birimo ya Muventura ni ukuvuga ngo isa naho iciye ubujura cyane cyane ubujura bakoraga hariya kubera ko abaturage bo muri Basisi burya borora cyane cyane abaturage bari muri iriya muri Bashari Mukoto ingurube bazororera mu ntuza mu nsina ingurube baragenda bakayizirika nk'iriya bakagenda bakayifura amateke bakabitemagurira amateke ingurube kiberaho mu nsina ikabyarirayo ku buryo ujya ugera nko mu rutoki ugasanga harimo ingurube nk'ijana uva hano ukahasanga ingurube irepfo uhasanga ingurube noneho bo bakoraga amaoperasiyo n'ubundi yo kujya bacengera muri izo nsina bakajya kwiba ingurube z'abandi zo kurya ariko bemba ubwo byumvikane ko hari ibice mu Ventura risanzwe ufite aho muri Bashari Mukoto ubwo ikongeraho n'utwo duce tundi uvuze ubundi ubwo twavuga ko mu Ventura igenzura Bashari gurupe ya Bashari Mukoto ku kigero kingana iki bo iracyafite amalokalite nk'ipo ari amalokalite ya za Rukwete za lokalite Karungu ari amalokalite agera nko muri 3 cyangwa ne n'ubundi muri 17 niko navuga na amalokalite agera muri 17 kuko na kicanga iri muri Bashari Mukoto mwesiri muri Bashari Mukoto iyo za Gashuga biri muri Bashari Mukoto noneho za Karembe za Pinga ibyo bice nabyo biri muri Bashari Mukoto ariko Karembe Pinga abanza abona lokalite Karembe ayo malokalite gari yepfo yose iyo za Rukweti hafi ya za Rwibo ayo malokalite maze nga malokalite kaize nk'umurane gutyo navuga ko M23 idafite ariko ayandi malokalite duhereye kuri iyo lokalite ya Muhanga iri hano za Kibarizo yiyarize za Kicanga iyo ngiyo naho hariya za lokalite Butare lokalite Kahira lokalite iya za Ruwama za Nyange za Kirumbu za Busumba yepfo za nani za Mweso ayo hose M23 irafite ni ukuvuga ngo iracyafite andi malokalite ageze nk'umurane rwose itari yabasha gukontura n'ubundi ariko ari amalokalite n'ubundi asa naho yerekeye hafi ya za Warikari
ariko se memba onda tukirikiye ngingo ubundi groupe ma massifte groupe ma zingahe nibo bafite hamakuru wenda noneho muri masisiyo subundi groupe ma M23 yabigenzura mu buryo bwuzuye ni ihe izitagenzura mu buryo bwuzuye ubundi ama groupe ma ari muri masisi ni menshi cyane marigre eske niba nanabyibuka icyo nzi ifite amasheferi ifite amasheferi nayo bita amasekiteri ifite bo ariko icyo kiganiro nibuka ko nigeze kugikoraho ndanabyuka gushobora kuba waragikozeho ahubwo wenda ngira ngo ifite amagurupema kuko sheferi de bahunde ifite amagurupema atandatu uyambarire atandatu sheferi de bashari ikagira amagurupema abiri nani yo bita sekitere katoyi twafata ko ariyo sekitere katoyi turafata niyo sheferi n'ubundi ifite amagurupe matandatu kabaye cumi n'ane na sekitere oso banyungu ikagira amagurupe ma atanu yose hamwe abayangahe buriya cumi n'icyenda amagurupe ma cumi n'icyenda manzara ayo ngayo rwose muri ayo ngayo se ayo ni uventi w'igenzura ubwo ni ayahe mbo ubwo rero ntabwo byoroshye kugira ngo yose reka wenda icyo watubwiye cyo ni uko ayo uventi w'igenzura amasisi ku kigero wenda cya 90% 85% mirongo inani na karindwi noneho reka wenda tubishyire mu kiganiro cy'ubutaha tuzarebe muri masisi hari muri sheferi zirimo muri gurupe mazirimo emuventura igenzura sheferi zingahe igenzura gurupe mazingahe mu buryo bwuzuye n'izigenzura mu buryo butuzuye izisigaye zigenzurwa na farumasi ni izi kuko wa mugani bisaba gutegura kuko gurupe mani nyinshi uduce ni twinshi noneho ukabasha kumenya ngo emuventura iragenzura hafa rwese iragenzura ariko ubwikiriho ni uko igenzura amasisi ku kigero cya 87% kugeza amagingo sinzi niba nibeye yego yego niko biri reka tugereho muri iyo gupima ya bashari mukoto ahubwo tujye no gupima ya bashari kahendi hamaze iminsi havugwa imirwano ngira ngo n'ayo makuru duhora tuyatanga muri buri kiganiro nizo apudeti twatangiyeho guhera kuri uyu wa mbere ariko n'ubundi ni ibikorwa by'imirwano byari byatangijwe na bazalendo guhera ku cyumweru ayo makuru rero twagiye tuyabagezaho bazalendo bafata ibice emuventura yongera kubibambura byose kugeza ubu amakuru mashyashya avugwaho muri gutoma ya bashari kahembe na yahebe bo muri bashari kahembe n'ubundi urabizi yuko yamaze iminsi ari kuvugamo imirwano no ikintu cy'emuventura navuga iri gukoramo n'ubundi ni bya bindi bijyanye no gukora amasuku kuko ari amasuku n'ubundi yabashije gukora ari ahantu ho bita ni mu nkomane ariko yego iyo uvuze amasuku hari abagira ngo ni ugupompa cyangwa gukubura umwanda usanzwe oya ni amasuku yo gukuramo abazalendo n'abanyatura n'aba FRDC n'aba APCLS kuko ubundi muri ino mirwano yari iri kubera hano yari yiganjemo APCLS irimo na n'iriya iriya cyama n'ubundi cya janti ya cyatunga ne janti nawe uriya mujenerali autoproclame harimo na FRDC bake kuko aba FRDC maze narabavuze bari muri iriya mirwano n'ubundi narabavuze n'amazina yabo n'amagrade kereka abantu nibakenera kugira ngo nongere mbababwire n'icyo bari bashinzwe n'ubundi naho bavuka gusa nabo mbona bameze nk'abanyatura ababikeneye ubwo barabishyira muri komenti nitubona babikeneye tuzabigarukaho nta kibazo ariko kuri inshuro twakomeza ku makuru mashya yego yego noneho
abo bazalendo n'ubundi nabo banyatura abenshi bari bavuka muri kiriya gice ari nabo bari baje kugaba biriya bitero ariko baza gusanga n'ubundi M23 nayo kiriya gice ikizi nubwo M23 yari yagiye isigamo local defense ikigendera nayo isa naho yiraye noneho hari ahantu bita uvuye za Kanzenze kugira ngo uzaze guhinguka Kibugu uzamukamo hejuru hari umuhirya harimo imirima y'abitwa baragahoranye ba veterineri baragahoranye manza n'abitwa ba umugabo wari agronome witwa Kabaji nabo bafitemo imirima nabanzabirinda muze nzabirinda nabo bafitemo imirima muri iyo nzira hari harimo wazalendo n'ubundi bari basa naho bihishemo batega abantu bavuye za Kibugu bagatega abantu bavuye za Nyamitabo noneho bakabamburira umwe ngumo M23 iza kubimenya n'ubundi yagiye gukora amasuku na hantu y'ishyamba na hantu y'insina na hantu donke hera ibishyimbo cyakora na hantu hera amasaka M23 yagiye gukoramo operation ititaye ngo ishobora gutegwa yakunze mu operation yari harimo abagiye bajya kwihishayo abitwa ba Selemani bo kwa Karisiti abo bose n'ubundi yari irabahiga ariko iza gufatamo batatu na wapfuye ariko yaje gufata amateka mu batatu harimo babiri b'Ikibugu harimo n'umwe w'Ikibirwa irabafata iyo ni operation abandi nabo baracika n'ubundi ku makuru bavuga yuko baba bamaze kwambuka n'ubundi amazi bagiye kwambukira ahantu bita ku icumu ry'umugore niyo baje guhinguka n'ubundi bagenda bashwiragira muri izo nsina baza guhinguka ku icumu ry'umugore hari ahantu hari icyambu n'ubundi barambuka bagiye bakujya y'amazi za Butende noneho haza kuba n'indi operasiyo n'ubundi uvuye hari aho bita muri Ruvumbu naho hari abanyatura bageze nko muri batatu bari barimo noneho bo n'ibikorwa bakoraga byari ibikorwa byo kuviyora no kwambura umugore wazaga mu murimo iyo ngiyo muri Ruvumbu bamuvyoraga bakamuhurira hari ari abo batatu umwe akava undi akajyaho undi umwe akava undi akajyaho noneho nabo baza guheza M23 yuko aho muri Ruvumbu n'ubundi arimo abanyatura n'ubundi bari gukora ibyo bikorwa byo kwambura no kuviyora yaba umukobwa yaba umukecuru yaba umugore M23 ijya gukoramo operasiyo ariko noneho irasamo babiri umwe niwe wabakitse uri kumva ko yari iri gukora icyo kintu cy'amasuku noneho muri cya gice n'ubundi bitiriya za mashango iyo hafi yazamukaka aho biciye wa mu majoro witwa Tega n'amayesikoti ye naho hari wazalendo n'ubundi batatu umwe ukomoka ndetse mukano ari Nyakariba afite na mwana nyina w'umukoloneli witwa Amani Kavunja mwene nyina wa koloneli n'ubundi ni wa FRDC ariko nawe ari muri ayo maoperasiyo yitwa koloneli Bisukiro nabo bari bariyo ngiyo bari guhungabanya umutekano ari batatu ni batatu ni bane kuko harimo n'undi witwa Kazehe ehe ni bane noneho M23 wagiye gukora operasiyo yo kubahiga irasamo umwe abandi barabacika nabo bagiye batatana mu buryo buri muntu wenda azagenda ari kubara urwe wenda bazongera bahure ari kumwe n'ubundi yahasize ubuzima hari undi munyatura n'ubundi wafatiwe yo hejuru ya zatunda we afatwa n'abaturage bamujyana mu gicwa ku nturo niho babashije kumuripotinga baramutera akagoyi keza baramushorera abaturage baramwijyanira uri kumva yuko ahungaho ibijyanye n'amasuku n'ubundi M23 yari iri kubikoramo neza noneho hakaza n'ikindi kintu cyagize habayeho sharing n'ubundi hagati ya M23 na nyatura n'ubundi izo nyatura za ziri hejuru n'ubundi za Kibugu zabusiye zisharingana kuko hari imbunda ya M23 iri hejuru Kibugu nabo bateretse Ikibugu bari kwirasisha bari kwirasa busiye ikarenga muheto ikarenga agatyazo ikajya kugwa mu kadifensi aho umucoma yabaga mukabweje no ikazamuka iri kujya muri Ruhanga mu Ruhanga n'ubundi harimo defense bashyizemo ya Colonel Saddam aho ngaho niho babanyatura n'aba FRDC n'ubundi abo ngabo bamwe baba FRDC bitwa bagasisura bitwa babisukiro abitwa ba Kisempia abitwa abo nimwo bari noneho nabo bafite indi twe ruvo n'ubundi nabo bari gushenga mu gice M23 irimo
M23 nayo donc bameze nkaho bari gupasanya bamwe baratera abandi bakikiriza iyo mvuga ngo bamwe baratera abandi bakikiriza ubwo bemba mu buryo busobanutse neza ushaka kuvuga nuko umwe arasa n'undi akamusubiza donc umwe ararasa akoresheje iyo mbunda nini yayirasisha n'undi nawe ugakoresha iyo mbunda nini bose afite za tweru tukiraho muri bashani kahende nyine nk'uko tubwira ko M23 ihugiye mu bikorwa byo gusukura ari byo binasobanuye guhiga wazalendo na zfdr baba bagikomeza kwihisha mu bice bitandukanye birimo insina n'amashyamba ku bigendanye rero ubundi na ya gahunda ya M23 yo kubarwanya bakura muri ibyo bice byose bari bamaze igihe bafatayo igezeho ubu bo urabizi ko ibice byose n'ubundi yamaze kuzakuramo ibice byose M23 bari bayifatanye karibu watubwiye ko M23 yanafashe muheto ariko iri mu nkengero ishobora no kwambuka ijya Busihe kuko Busihe iracyarimo bazalendo benshi na FARDC bahiko bahakoze konsantarasiyo kandi bashobora nanone kuba bagaba ibitero nanone kuri M23 muri muheto ubwo M23 kuri situasiyo yo irabyitwara metero kugeza amagingo mbo nibyo nayo ndi kukubwira nayo masharing niho ndare gukoresha za tweruve bari gusheringana bamwe bakarasa n'abandi bakabasubiza bivugitse ngo kugira ngo bari abantu bave hariya za Busihe n'ubundi ni ibintu bitoje kuko nahita ko ari edikota yabo n'ubundi mu buryo navuga edikota y'abazalendo n'abayefarde kugira ngo bavemo rwose ndahamya nashidikanya ko ari ibintu bitoroshye ariko nkanongeraho n'ikindi yuko bashobora kuvamo biturutse ku mbaraga n'ubundi M23 ishobora gukoresha ariko ntabwo ari imbaraga zoroshye kuko kugira wenda ngo iba yabakuramo n'ubundi nuko yakoresha muri bya bice igaturuka iriya za Karongi ikambukira hariya za Matovu n'abandi nabo nka guki bamaze kwambuka bavuye za Gahira bakambuka amazi noneho bakazabakubita mu buryo butatu bamwe bagaturuka muheto abandi bagaturuka muri kiriya gice cya Gahiri hakurya y'amazi abandi bakazaturuka za Matovu n'ubundi bari kuzamukana na Zamanamo niho babasha kugengura nani Nyatura kuko n'ubundi mu gihe cya CNDP hari operasiyo yabayeho yo kugira ngo pareko n'ubundi icyo gihe pareko FDR APCRS FRDC byari biri kumwe ariko CNDP irambuka n'ubundi kugera muri kiriya gice kigirana za Gahongore ikintu cyaje kuyikura hariya ni indege ni ukuvuga ngo iramutse n'ubundi nayo ikoze nk'iriya plan yo Kabundi yari yakoresheje kugira ngo abashe kwambuka agere muri kiriya gice wende niho yabasha gufata kariya gace n'ubundi kabuze kuko abikoze mu munsi umwe arazamuka nk'ejo ararageza afashe ubuke bwose ubu defense bwose bajya kurwanira hejuru za Gahongore umunsi wa kane niho Kabundi bamukuyemo ariko ari uko FRDC ikoresheje indege naho rero bafashe kuri iyo plan yo Kabundi yari yakoresheje byari ibintu byari ibitero bitebibi bya simusiga wenda iyo plan niho babasha kuba bakuramo Nyatura FDRR n'ibyo byose icyo kigurupe cyose ariko bemba ni ukuvuga ko abarwanyi ba M23 bari muri gukomeye ya Bashali Kahembe cyane cyane na Muheto batari ku rugero rwiza rwo kuba bakinsura FARDC wazalendo na FDRR bari muri Busihe Busihe hararunze rwose ntabwo byoroshye ntabwo ubwo budasaba ni ikibazo cyo mu mubare w'abarwanyi benshi intwaro nyinshi itandukaniro riri hehe harimo macanje harimo FDRR harimo Nyatura harimo APCRS donc urabona ko ari benshi rwose ku buryo bisaba M23 kugira ngo noyo ibanze yakwipanga kuko nyine igice navuga kitari igice cyiza n'ubundi cyo gukoramo imirwano hejuru yuriya mugezi kandi FARDC naho yahashize imbaraga zirimo FDRR wazalendo ndetse rimwe na rimwe n'abarundi na SADC ariko ibyo bicaye mu Ventura ikabifata umwihariko wa Busihe ubona ko bigoranye ni uwuhe bo ubuzi hariya Busihe ni igice kigizwe n'imigezi uriya mugezi n'ubundi navuga wa Rushoga niwo utera ikibazo noneho uwo mugezi
ubundi uri hagati y'imisozi ugenda uca no mu misozi mu hagati no kugira ngo aho hantu n'ubundi umaze kwambuka nuwo ngo uwambutse umugezi gusubira inyuma nuko uzajya guca ku biraro kuko ni umugezi munini n'ubundi kandi ari umugezi utemba ni ukuvuga ngo uwo mugezi ushobora gutwara abantu uwo mugezi ushobora kuba wakwica n'ubundi abantu noneho iyo umaze kuwambuka kugira ngo usubire inyuma uri gukora wizuro biragorana kuko ni ukuvuga ngo ni ukujya kwivundira kuri ahandi hari ibyambu hari n'ibiraro nicyo kintu kibitera iyo wamaze kuwambuka uri hakurya ujya wumva yuko inzira bazateramo banyuzemo ni inzira imwe ndibuka kera mu marepoke Jenerali Mayanga akiri umukombata yumvaga ko abasirikari ba Zaire baje kumutera bari abafaze agaca ibiraro byambuka uriya mugezi noneho bagasubira kuko nta yindi nzira babaga babona no ibirara kabiritagura no bagasubira nubwo ngo nuburi nka gutye mu Ventura iramutse yambutse yamara kwambuka agira hakurya n'ubundi ibiraro byose bakabigira ute bakabica nuko ngo iramutse cyate gukora wizuro nabwo yabona hayikorera n'ukugiza yikubita mu mazi n'ubundi amazi abatwara nicyo kintu ubona ko ari ikibazo cyo kugira ngo binjire hariya muri busekereka bamaze kwinjiramo n'ubundi bakinjira binjiye badateze kuzavamo bari gukubita babangura no wajya kure ugasanga n'ubundi bari aba concentration n'ubundi abanyatura FRDC n'abandi bikosantra muri kiriya gice bari kugira ngo baproteje Masisi zone noneho baza hariya ari nka protection y'ubundi ya Masisi zone kuko Ventura iramutse ibazamuye hariya za Busia ikabageza hejuru za Gasura ibamaze kwinjira hejuru za Gahongore ni ukuvuga ngo ibigiye kumanuka yigira muri Masisi ahubwo ubwo twavuga ko objectif principal ari ukurinda Masisi zone ariko bakayirindira muri Busia ntibayirindire muri Masisi zone n'ubundi yee baza kuyirindira muri kiriya gice cya za Busia abandi bakabayirindira hariya za Gatare za Gasheberi ariko Gasheberi ho ubu umeze nk'aho wamaze kwinjira muri Masisi zone noneho ivuga ngo umaze kugera hariya hejuru za Gahongore n'ubundi Masisi zone uba wayigezemo n'ubundi reka dutegereze turebe intebe za Sarango nazo ziba zifite ibyo ziri gutegura koalisiyo ya FARDC nayo urumva ifite iby'ibitegura ubwo umucamanza w'ukuri azabigihe ubwo niyo mirwano yo muri Busihe igihe yanatangira yo Ventura ishaka gufata Busihe FARDC nayo ikomeza kurwana kuri Busihe kugira niyo Masisi zone igafatwa igihe izatangirira cyose twibutsa abakunzi ba Ndati Vi Rwanda ko tuzajya tubagezaho ayo makuru cyane cyane Bemba nk'imboni yacihereraho ubu yakurikiranira hafi yego yego utarava rero muri Bashali Kahembe Bemba yego ngo tujye mbera mana na sake naho tutajya tubura gutanga amakuru aho muri Bashali Kahembe hari andi makuru waba uhafite bo ndumva ari ayo ngayo ndumva ari ayo ngayo ahubwo wenda tutaranahava hari icyo bazalendo bari bafashe nyine guhera ku cyumweru ubu ngubu kugeza kuri wa kabiri mu Ventura ibyo bice byose yarabyisubije byaho muri Bashali Kahembe ubwo harimo za Muheto harimo za Karongi hari utundi gice n'utuhe hariho za Buku za Gisanga za Rucyo za Kimodoka za Marimbi za Rushangi za Mashango za Kibirwa ya mbere ya kabiri Kanzenze Kanyatsi ibyo bice byose wazalendo bari babifashe ubu Ventura byose yarabyisubije yego ubu rero muri ibyo bice wenda mbere yuko twerekeza n'ahandi umutekano umeze ute urumva ko wari wahungabanye cyane habaye imirwano wazalendo kugira bahafate habaye imirwano Ventura kugira ihisubize habaye imirwano urumva bigira n'ingaruka ku baturage ubu umutekano umeze ute abaturage muri ibyo bice bo situasiyo yabihagaze bo umutekano turavuga yuko ubu ngubu umutekano wamaze kugaruka n'ubundi numvise abantu inyuma yawe bamera nk'abasakuza bagira ngo bari mu myigaragambyo umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe
ariko se ibyo bibazo biri iwanyu masisigira ngo byatuma abantu baba bazima mu mutwe abafite mu mutwe ho barasara afite ikibazo cyo mu mutwe ariko turamumenyereye ntabwo ajya arwana agenda gutongana ari gutuka cyane abayobozi watubwira uko situasiyo ihagaze nyine kuri iyo ngingo nari nkubajije bo umutekano ho umaze kugaruka rwose muri biriya bice kuko intare zasaramwe n'ubundi zikomeje guhumuriza abaturage zinabwira abaturage ko bagomba gukomeza gufashanya gushakisha ahaba haraguye n'ubundi iriya mirambo n'ubundi yabariya bazarendu bagiye bapfira muri biriya byatsi muri ziriya nsina bakajya babashakisha n'ubundi bakareba uburyo bafatanya n'ubundi kugira ngo bicungire umutekano kandi bafatanye n'abandi kuba bawucunga ukurikiranye rwose n'ibyo ariko umutekano navuga ko utangiye kugaruka marigire nko muri Muheto ntabwo abaturage bari bagarukamo haracyarimo abaturage bake n'ubundi ubona ko n'abarimo bafite ubwoba bakeka ko ziriya nyatura n'ubundi zirara hejuru za busiye ko zishobora kuba zakora ibintu zikaba zanakwinjira hariya muri Muheto n'ubundi zikaba zanashamburiyana na M23 n'ubundi bikaba byateza n'ubundi n'akabazo ukabona yuko bari kuza bo bikandagira abo muri Muheto bahagera baje guhaha ariko ukabona yuko bo gutaha n'ubundi bitaranga Muheto imeze nk'aho iri zipfa ariko usibye Muheto n'ibindi bice bemba ubu abaturage wa mungani bazongera kwizera umutekano usesuye mu bice bigenzurwa na M23 wa cyane cyane n'ibyo bice bitewe n'uko ibyo bice byari bimaze igihe bigenzurwa na M23 abaturage batekanye baramizeye rwose umutekano yuko kuva M23 yarahageze wazalendo batazahagaruka ariko ngira ngo batunguwe cyane no kubona wazalendo guhera ku cyumweru bagaruka bakanigarurira igice bigasaba M23 kongera kugaruka kubyisubiza abaturage bagahunga umwuka uri mu baturage wumva ko bazongera gupfa kugira icyizere mu ibyo bice M23 igenzura bumva ko mu gihe M23 hari batekanye nta kindi cyabasha kubakoraho gitoroshe kuri wazalendo mu baturage bo umwuka uhagaze ute kuri iyo ngingo mu baturage umwuka navuga yuko umwuka umeze neza bo ni ibintu bamenyereye ni ibintu twagiye tumenyera n'ubundi ahubwo bivuga ngo buriya byari bitanze akanya bitanze n'agahenge kuko ubundi hari igihe bitamaraga n'iminsi ingana utya ubungubu navuga yuko n'ubundi we ku baturage bo mu kwizera M23 barayizera rwose ni ukuvuga ngo n'ahandi niko bijya bigenda kuko no mu bice n'ubundi birimo FARDC tuvuze nka Goma tukavuga Masisi tukavuga za Gashebeli tukavuga n'ahandi ho nta n'umutekano bajya bagira nk'uwo ahari M23 n'ubundi navuga muri biriya bice n'ubundi bari bafite n'ubundi za Nyamitabo n'ubundi hariya za Kagusa za Karongi umutekano bari bafite n'ubundi uruta umutekano uri muri Goma ariko ubwo n'ubundi bazajya bicaraho mu gatima ubwo turi gutegura kubigenzura ariko birashoboka ko na wazalendo baza bakahisubiza tukongera tugahunga ntabwo ubona ko icyizere kiba kigaruka dushingiye kuri situasiyo yabaye kuva ku cyumweru oya da kwizera ko kwizera kurarema kandi ubona yuko tu abaturage bo bazi yuko na M23 nabo ni abantu kandi noneho n'ibikorwa bakoze ibikorwa bakoze ibyo bikorwa byo byonyine bigaragaza ko M23 n'ubundi ari intwari ibyo birabigaragaza rwose bemba mbere yuko tunava muri iyo gurupe mudashari kahembe hari igitero wavuze ko M23 yagabye mu bindi bice ntibuka neza wenda urabitwibutsa isenya defense z'aba FDLR barahunga utubwira ko M23 ikomeza kubakurikirana iyo situasiyo ihagaze ute ariko nanyibutsa ibyo bice kuko ni byinshi cyane tuba twavuga hari igihe mbyibagirwa wa mugabo bo ni hakurya y'amazi n'ubundi manza nari nabivuzeho uretse ko imirwano n'ubundi itarimo kuko aba FDLR na wazalendo ndetse na APCLS bari bari yarazagahanga n'ubundi abo bita zabusakirwa muri ibyo bice byo hakurya y'amazi n'ubundi niho
M23 yambutse ariko ntabwo navuga ngo yari yagera kure cyane, yambutsira bakubita bamwe bamanuka bari kwiyerekerera za nani za Kumbwe, abandi bari kwigira za Gahanga n'ubundi, abandi bamanuka bari kwigira epfo za Butsindo. Abo na FDL bari gukomeza guhunga n'aba PCRC ndetse n'abanyatura, ariko M23 uko yambutse ibice yambutse amazi turute za Gahira n'ubundi yavuye muri Bashari Mokoto, ni nabyo bica n'ubundi byo ikirimo. Ariko ubundi ibyo bitero M23 yabigabye ifite iyihe ntego? Bo intego ni uko abo bambukaga n'ubundi nabo bakaza gukora mu operasiyo yo kuza kwiba mu baturage bari hariya mu bice bya za Gahira, hariya za Mushoko, abandi bakambuka hari igihe bajyaga na hariya za Bihira, kuko n'ubundi hari n'umunsi na Kagiri bari bagiye kwamwicira, abandi bakambuka bakajya iyo hasi n'ubundi hariyaho ntuza ari za Cyungo, donke ugasanga za Tambi n'ubundi bakagira bakaza kwiba bitwa ba Gisegeti. Noneho M23 iravuga ati reka twambuke tumaze twagenda tubakubitire hariya turebe ko baba bahavuye n'ubundi. Ibyo bitero nicyo byari bigamije muri buriya buce. Ubwo twavuga ko M23 igeze he usibye utubwiye aho izo FDL na Bazalendo bagiye biruka bahungira, M23 iracyabakurikira kugeza ubu yaba yafungiye he? Niba nabyo iri za Butenderi bo utwo duce nta nubwo wenda amazina yatwo, gusa iri hakurya y'amazi mu gice cya za Butenderi, ntabwo ari yagera ngo igere za Busakirwa, ariko iyo hakurya za Butenderi niho iri. Ariko nanone urumva imitsi imaze kugeramo, usibye kuba yaba iri guhiga abo ba FDL gusa, ntabwo ubona ko hashobora kuba harimo n'ayandi mayeri ahubwo yo gukomeza kwigarurira uduce? Bo nabyo uri kumva yuko itabaho n'ubundi binanirwe kwigarurira uduce, nabyo birimo, iri gushakisha ubuce n'ubundi no kugira ngo ikomeze ihige abo baduyi, ariko no kwigarurira uduce nabyo uri kumva ko birimo. None se ko bo ni nk'uko ishobora no kutuvamo n'ubundi kongera ikisubirira za Gahira n'ubundi, tujya no mu bindi bice bigize muri grupe teritwari ya Masisi. Impamvu twibanda muri Masisi benda ngira ngo muri iyi minsi niho havuga imirwano cyane, kandi abakunzi bacu ni nayo makuru baba bakeneye kumva y'imirwano. Muri Masisi rero niho yiganze ugereranyije n'izindi akse nka Rucuru, Nyiragongo na Rubero, sinzi niba nibeshe. Yego, muri ino minsi rwose niho hari kuvugwa imirwano cyane cyane muri Bashari. Muri Bashari niho hari kuvugwa imirwano, niho Bazalendo n'ubundi babashije kugira ka resistance n'ubundi muri Kayembe, abari kuva za Masisi, abari kuva za Gashebe, bose bari kuba ati ngo reka tujye kwinyogurira muri Bashari Kayembe. Aregani naho hari n'inka nyinshi abari guprofita ngo bajye kureba ahantu ho babona n'inka zo gusahura. Tuvuye muri Bashari Mukoto duhita twerekeza muri Bashari Kayembe, igira ngo harimo ibice biri muri Masisi side zone na nor, ariko tujye no muri bya bice byo muri Masisi Obordilake, naho hakunda kuvuga imirwano amakuru atajya habuka. Bemba, reka tujye Bweramana tujye Sake tuhavugire rimwe, mu rwego rwo gucunguza uburyo umwete kuri ya minota yacu twerekeza no mu mujyi wa Goma. Yego, duhere Bweramana tujya Sake. Urabizi hari amakuru yari ari hariya za Minova n'ubundi y'aba FRDC babiri bishwe agiye kwiba intoryi, nko mu masaha sita saa saba niho imirambo yabo n'ubundi ibashijwe gupakizwa mu modoka yamaze no gutumba, niba bayijyanye kuyishyingura i Bukavu, niba bayijyanye he, kuko bayikatanye umuhanda wose ukomeza uva za Minova ukomeza werekeza za Bukavu, ngo niyo iyo mirambo n'ubundi bashize mu modoka barayijyana. Ariko mirango wari watubwiye ko baguye Minova, ariko wowe nabonye Minova na Bweramana utajya ubitandukanye. Yego, ni Minova n'ubundi. Nuko donke hamwe hari igihe, kuko umuntu ava Minova akambuka akajya kunywa icyayi muri Bweramana, kumva ko ari ahantu hegeranye rwose. Bagiye kubahamba rero ukatubwira ko ngo bari banatumbye. Yee, babafashe babashyira mu modoka barabajyana, babajyana n'abajyanye i Bukavu, nabo barajya kubahamba za Karungu, nabo barabajyana za Nyabibwe,
ntabwo nzi ngo byagenze ute, ariko masaha yo saa tanu saa sita niyo imodoka zabashije kubajyana, kugeza n'amagingo yababuze preve y'abantu babishe. Nakwihorera kubabayeho ku ruhande rw'abasirikare ba FARDC, kare waratubwiye ko ngo barasaga mu kirere kubera umujinya wa bagenzi babo bishwe n'abaturage. Nakwihorera kwaba kwabayeho abaturage nabo bakaba babigendeyemo kugeza ubu. Oya, nta n'umuturage wakomeretse, bo bakomeje kujya babitura ikirere nyine, bakabitura ikirere kugeza n'amagingo. N'ubundi muri FARDC urabizi ko ari abasazi, ari kujya amara kunywa, yamara gusinda n'ubundi akava mu kabari ari kurasa ikirere ngo ari kwibuka bagenzi be bishwe. Bweramana, muri ya mirwano Abarundi bakomeza kubarizwamo FDLR wa Zalendo na FARDC bagaba ibitero mu duce dutandukanye two muri Bweramana, M23 igenzura yaba kuri twa dusozi n'ahandi hatandukanye. Ubu ngubu amasasu havugwayo n'ayahe cyangwa n'ubundi biracyatuje? Bo biracyatuje kugeza amagingo n'umunsi manza babonye ka pose biracyatuje, ariko inari za salamwe rega ejo bundi zabakubisaha babaza. Ubu batuje rero, na n'ubu kare mu kiganiro twagiranye ko batuje, n'ubu garutse tubwira ko batuje, baracyari mu gikorwa muri ya mirimo yo gushyingura. Okay, ubwo n'ubundi iyo ahantu hari imirwano aba ari amakuru, niyo habonetse ituze burya naho aba ari ayandi makuru. Ahubwo tunyarukire no muri Sake, niho situasiyo ihagaze ite ubu? Bo muri Sake mu masaha yine hari imirwano yari yabaye, n'ubundi mu gitondo Wazalendo boherejwe na baba cyanshuro b'abazungu barakubitwa, n'ubundi barongera basubira inyuma, ariko nko mu masaha atanu ubundi bongeye kongera kujya kwataka, n'ubundi higira b'abazungu, bamaze kugira b'abazungu bo muri Wagina baba ba Rusiya, nabo intare za sarangwe zibakojeje mwakayiko da zirabajumye, ziramujomye rwose ngo umwe ngo ahise ahagwa muri abo bashashi bari baje bo muri Wagina. Yampaye nka n'umuzungu none nicyo kimayiti abandi bagenzi bacu banagitaye aho ngaho, ntabwo bakiyeva kiwe ubwo aguye hera mu kahe gace mu bisa. Bo ni ka gace n'ubundi gasa naho kari kwerekera za Bambiro, agace kari donc ahantu nakwita mu kibaya cy'ibirunga n'ubundi, umwo ngumwo kuko urahava ukaza guhinguka za Ruhunga, ushaka wa traversa n'ubundi ugahinguka za Ruhunga, noneho nimwo babashije kwinjira n'ubundi ntabwo bari kujya kuri kiriya gice cyo kwa Madimba, kuko bya bice byo kwa Madimba bakunda kubikoresha ari ugusheringa, naho intambara yo hasi ntabwo bapfa kuhinjirira kuko ari kuri za kafe, hari n'ikintu cyo bita ambushi z'akaga za emuventi wa z'akaga kabisa, noneho nibo babashije kugira ngo binjirira muri icyo gice cyo kubirunga, noneho bamaze kuhinjira n'ubundi bagiye bigwira muri ambushi ikubaye bakubitana na emuventura barakocorana emuventura ijombyemo umwe, abandi babibonye gutyo burya abazungu batinya gupfa n'ubwo nabo bica, ibonye gutyo ibisubiye inyuma n'ubundi, ariko nicyo kimayiti yagitaye aho ngaho emuventura yagifashe. Yampaye inka. Ubwo byaje kurangira gute imirwano yatuje ubu? Imirwano imaze gutuza muri hano kano kanya, imirwano imaze gutuza. Tunyarukire rero mu mujyi wa Goma mbere yuko tujya muri Rucuru na Rubero, ngira ngo ndabona dusigaje iminsi itarenze ine. Yego, mu mujyi wa Goma naho ikivugwaho cyane ni bya bikorwa n'ubundi byo gukomeza kwibasira abantu bavuga yuko bakorana na emuventura, kugeza amagingo n'ubundi iyo izo operasiyo ziracyakomeza gukorwa, urabona benshi bari kurya amafaranga, hari abari ku donc les victimes ni benshi cyane muri biriya bikorwa n'ubundi byo kwabeshya yuko bari gukorana na emuventura, nabyo birakomeje. Noneho hakaziramo n'ibindi byo guhangana hagati ya FARDC n'ubundi n'abamotari. Ku makuru mfite ni uko ariya kuri sitasiyo Simba n'ubundi abamotari bamaze kwaka abasirikare imbunda, niho baranazirasisha. Impanyi babatangiye donc abaruraje donc iruhande yo kurena ni kuri sitasiyo ya Mode,
ugiye kumanuka ku kibarabara n'ubundi kimanutse cyerekera kuri Saint Pierre cyangwa ku katedrali ndahanga uko bari gushyiramo na kaburimbo. Noneho aho ngaho niho abasirikari bahagaritse abamotari, abamotari barahagarara ati nibabatware. Sinzi uko baje kugira amadiskisiyo, bamwe barabatuka n'abandi barabatuka ati mwambwa mwe n'abandi mwambwa mwe nyeba mwinzi n'abandi ngo namwe ngo mwica abantu ngo abamotari niwo bica abantu. Baba barasingiranye gutyo basingiranye nyeba baka imbunda barazirasisha barangije babizijyanira baba ruraje ati mufate zino mbunda z'abapolisi z'abasirikare muzibajyanire. Ariko ubwo abamotari nabo menye baba bazi imbunda urumva si ngo bapfuye kuzirashisha jye n'amasasu barayamaramo kurasa kakakaka kugeza amasasu arashirira barangize babijyanira abo bantu ati mufate bino bibunda by'abapolisi. Ntabwo babafashe se ahubwo babaze uburyo izo mbunda bazibonye uburyo bazatse abasirikare babaretse bayigendera abaruraje si nabo iyo bavuga nabo bakaba ubuse bo bavuga. Ariko uzinga abamotari bameze abamotari hari abantu bajya batinyika mu bintu bijyanye n'imyigaragambyo. Abamotari n'aba etidiye ni abantu batinya cyane ku bijyanye n'imyigaragambyo muri Goma. Bemba, reka tujye muri Rutsiro turebe uko situasiyo imeze dukurikiza aho Rubero bwite tujya no ku musozo w'ikiganiro. Ego muri Rutsiro n'ubundi navuga yuko na mirwano igeze igaragara muri kiriya gice cya za Tongo ndetse na za Bambu. Muri za Binza naho haratuje nta mirwano yabonetseyo. Ni ukuvuga ngo naho muri Rutsiro kugeza amagingo aya ndahamya nashidikanya yuko hatuje. Rubero naho nta gisha kiriyo rwose. Naho nta mirwano ukurikiranye muri Rubero naho haratuje kugeza amagingo aya ngaya. Usibye za infiltrasiyo ziri kuvugwa za M23 ngo iva Rubero icengera Butembo ibyo bimeze bite na zindi kandi nayo ndakomeza kuzikurikirana menye ngo byitwaye.